Inkuru yacu tuyitangiriye ku mwarimu witwa Mugisha David w'imyaka 31 y'amavuko, wigishaga indimi n'ubumenyi bw'isi, akaba yari azwiho gutanga isomo mu buryo butuma abanyeshuri babikunda kuko abanyeshuri bamwisanzuragaho nawe akabisanzuraho. Muri abo yigishaga harimo umukobwa witwa Keza Divine w'imyaka 18 y'amavuko, wari umuhanga cyane kandi afite indangagaciro zo kwitonda, kubaha, guha agaciro amasomo ndetse na bagenzi be akabubaha. Keza yakundaga uburyo Mugisha yigisha, agakunda uburyo yitwara n'ibindi. Mu gihe abandi banyeshuri bagiraga ikibazo cy'isomo bagatinya kubaza mwarimu wabo, Keza we yahoraga ajya kubaza Mugisha ibibazo byinshi bijyanye n'amasomo, gusa ntiyatinyaga no kumubaza ibyo mu buzima busanzwe bwo hanze y'ishuri kuko yamwisanzuragaho cyane. Mugisha kuko nawe yisanzuraga ku banyeshuri cyane n'abandi bantu, yaramufashaga akamusobanurira ibijyanye n'ayo masomo. Uyu mwarimu nawe yabonaga uburyo Keza afite ubushake bwo kumenya byinshi kandi afite imyumvire myiza, akarushaho kugenda amwitaho ndetse amuha na nimero akajya amusobanuza nyuma y'amasomo mu gihe yatashye. Ibyari umubano w'ibijyanye n'amasomo waje gukura, bivaho bakajya baganira n'ibyo mu buzima busanzwe. Mwarimu Mugisha yaje kwisanga yaterese Keza amubwira ko amukunda, kuko Keza nawe yumvaga ntacyo bitwaye, yarabyemeye bajya mu rukundo, batangira no kujya bajyana mu makarabu, bagatemberana, muri wikendi bakaba bari kumwe. Umunsi umwe rero urukundo rwabo rwaje gukura, ibyari umubano usanzwe w'amasomo uhinduka urukundo rufatika, baba bari mu ishuri umwe akagira isoni zo kureba undi. Keza rero yaje gutsinda isomo rya mwarimu Mugisha, aza kumwandikira ubutumwa burebure bwo kumushimira uburyo yamufashije, ubwo butumwa yongeramo andi magambo amubwira ko amukunda cyane, arenzaho n'udutima. Ubwo umubano w'aba bombi watangiye gukura, ibyari umubano w'amasomo uhinduka ibindi bindi. Reka ngusabe niba uri mushya ukore subscribe kuri iyi channel kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu zigisha. Mugisha nawe mu gusubiza ubutumwa bwa Keza yumvishe bimurenze, amusubiza ko amukunda, ko akunda umuhate agira ndetse no mu buzima busanzwe ko abona azavamo umuntu ukomeye, bityo rero amukunda byahebuje, nawe arenzaho udutima. Umubano wabo wakomeje gukura, noneho kuko kuwa gatandatu hakundaga kuba amakarabu, Keza yaba yagiyeyo agatinda gutaha, yataha agatahana na Mugisha, bakagenda baganira, batangira gukundana byeruye ku buryo byagaragariraga buri umwe. Abanyeshuri batangiye kubihwihwisa ndetse n'abarimu bagenzi ba Mugisha batangira kubimushinja. Ibyo byageze no ku buyobozi bw'ishuri, diregiteri ahamagaza Mugisha mu biro abimubazaho. Mugisha yarabihakanye, diregiteri amubwira ko yagarukira aho niba ibyo avugaho koko ari ukuri, kuko bidakwiye ko umwarimu atereta umunyeshuri yigisha. Burya ngo urukundo ni nk'inkorora, ntabwo washobora kuruhisha. Bakomeje gukundana mu ibanga, ariko muri wikendi bakaba bari kumwe kugeza n'ubwo ababyeyi ba Keza baje kubimenya. Hari undi mukobwa witwaga Karine wakundaga mwarimu Mugisha byahebuje, yatangiye kubagendaho akabasebya, abigeza no mu buyobozi bw'ishuri. Diregiteri ahamagaza Keza ngo amubaze ukuri ku bimuvugwaho. Keza yagize isoni zo kwisobanura atangira kurira. Diregiteri amusaba gusubira mu ishuri ariko asigara amukeka, avuga ko bishoboka koko ko haba hari umubano udasanzwe hagati ye na Mugisha. Ikigo cyahise kibisuzuma nk'ikibazo gikomeye cyihariye, mwarimu Mugisha arahamagarwa mu nama abazwa iby'umubano we na Keza. Mwarimu yirinze kuvuga amagambo menshi araceceka, kuko kuvuga ukuri byaba ari ukumusenyera akazi ndetse bikabangamira umunyeshuri yigishaga anamukunda koko. Ariko ubuyobozi bwamubwiye koko niba akomeje kubihisha buzamuhagarikisha ku kazi, bakamufungisha kubera kurenga ku mahame y'akazi no kubangamira umunyeshuri. Icyo gihe Keza yarabimenye. Ararira, aratakamba, avuga ko Mugisha nta kibi yaba yaramukoreye. Mugisha yabonye batangiye kumugendaho cyane nk'uko yabyitaga, atekereza ko bashaka kumusenyera umubano yari afitanye n'umukobwa yakunze. Keza nawe yumvaga ko adashobora kubaho bamutandukanije n'umuntu yizera by'ukuri. Bafashe umwanzuro ukomeye wo guhungana mbere y'uko ikigo kibashyikiriza inzego z'umutekano. Bahungiye mu gihugu cya Uganda, bacikishwa n'inshuti ya Mugisha yari ifite imodoka kuko yo yari imushyigikiye. Bombi bageze muri Uganda batangira kubana nk'umugore n'umugabo. Mugisha yahise abona akazi ko kwigisha mu mashuri yigenga, private schools, nubwo bwari ubuzima bushya butoroshye. Kugira ngo bitamenyekana, bahinduje amazina yabo. Mugisha yakomeje kwigisha nk'umwarimu w'umuhanga, Keza we yahise ahagarika amashuri birumvikana, atangira kubaho nk'umugore. Inzego zishinzwe umutekano zahise zitangira gushakisha Mugisha ngo zimufunge kuko yari yakuye umwana w'abandi mu ishuri, ndetse ababyeyi ba Keza basigara bahangayitse. Mu kigo Mugisha yigishagaho naho hacitse ururondogoro kubera inkuru ya Mugisha na Keza. Abanyeshuri bakundaga isomo rya Mugisha batangiye kuritsindwa kuko batiyumvagamo umwarimu wari wasimbuye Mugisha. Abarimu bagiye babaganiriza gahoro gahoro, bagenda barikunda, batangira kuritsinda gahoro gahoro, ariko se baritsindaga nk'uko baritsindaga Mugisha abigisha. Mu rugo kwa Keza, ababyeyi be bararize, banga kwemera ko umukobwa wabo yagiye atavuze, ariko nyuma y'amezi 4 Keza yaboherereje ubutumwa ababwira ko ameze neza, bityo bakirinda guhangayika cyane. Mugisha yatangiye gufatisha ubundi buzima, ashingira butike Keza akajya acuruza, barakira, ubuzima butangira kuba bwiza, babyara n'abana babiri. Ubu batuye muri Uganda. Urukundo rwa mwarimu Mugisha na Keza ni uko rwatsinze. Iyi nkuru ikubiyemo ubutumwa bwinshi burimo kwirinda kubangamira amahitamo y'abifuje gukundana, ariko ntabwo ishishikariza abarimu gukundana n'abanyeshuri bigisha, ahubwo bakwiye kwirinda kugaragariza abanyeshuri amarangamutima yabo, ahubwo bagashyira imbere uburezi bunoze, bimakaza uburere bukwiye. Wakoze kubana natwe muri iyi nkuru, reka ngusabe niba uri umwarimu utubwire uko ubyumva kuri iki kibazo. Birakwiye ko umwarimu akundana n'umunyeshuri yigisha? Duhurire muri comment section, nkwibutsa gukora subscribe niba uri mushya kugira ngo tujye dusangira inkuru nk'izi zigisha. Wakoze kubana natwe, Imana iguhe umugisha. Shalom.